Ufite abakinnyi bakomeye, ufite abataka, urenda kugera kuri penalite. Kuki? Ikibazo ni umutoza. Umbwira gute umuntu uvuye muri Nigeria, urumva? Atwaye igikombe. Reba, atwaye iki gikombe ari kapiteni, agera mu Rwanda ngo ntabwo ari ku rwego gukoresha imyitozo ibyumweru bingahe? Bataramenyerana gute? Zamenyerana kangahe? Ikibazo twibaza ubu, APR niyo kipe yaguze abakinnyi b'abanyamahanga batari fit mu Rwanda yonyine. None se Ntabwo arasobanukirwa urwego rwa Ramazani bamaranye imikino 7, 8. Nimba umukinnyi atari ku rwego, ni gute azazamura fitness gute utamuhaye n'iminota 10 yo gukina? Yego, gute? Ureba urose, umbwira gute ngo ufite umuhinga nka Muzungu niyacenga umuntu na santere yakata? Ufite noneho ngo Gilbert Barafina, icega ni rimwe, ubibonye muri match 8, ntacyo wahindura. Bari abanyamahanga baba bari hasi. Abanyamahanga bari. Gilbert amaze gukina imikino 5 yose, nta santere n'imwe yahindura, nta on target yabona. Ramazani imikino yose amaze gukina, nta on target yatera. Lamine Bah ujya muri Simba Day, shot on target twabonye niwe wayiteye. Uyu munsi yagiye he? Urambwira Godwin Odibo, iriya winga ubushize yakinaga kuri Simba, uyu munsi wambwira ngo yagiye. Gilbert turabizi agira icenga rimwe, amaze imikino 5 nta santere, nta shoti. Ubakoresha buri munsi. Abanyamahanga bari hasi, bari abanyamahanga byakaye bakina iminota 90, nta santere n'imwe barahindura. Mbawoma twabonye ko atakina, nta winga afite. Ufite Urangije umushyize mu kibuga. Usibye ishoti yatsinze Twabonye muri CECAFA. Mamadusi naho yazi uyu munsi, wabonaga ko ari gukora pere nziza Umushyizemo na mu ka on munota wa target, nyuma. wabonye ko yateye on target, ukamuha iminota 3. Ikintu kimwe dufite, Hano ureba amakize. Uyu mutoza ugukina ibintu wamukizere ko aza. Ikintu kimwe dufite, wagira ngo aza gukina ashaka 0-0 cyangwa 1-0. Dore ikibazo dufite, ubu aragiye kujya muri Tanzania bamutsinde 1-0, nagera mu Rwanda afate ba banyamahanga batakina umukino n'umwe, abashoremo ngo mubarebe. Ntabwo baramenyerana, ntawe uzi uko ahagarara. Niturangiza twebwe abafana ngo abanyamahanga ni abaswa, kandi ntibakinyanye na rimwe, ntibamenyeranye. Urambwira ko umuntu wakinye muri Nigeria saison yose aba ari hasi gute? Ibyo bintu bishoboka gute? Lamine Bah wahamagawe muri Mali ya Olympique, urambwira ngo ari hasi gute? Lamptey wahamagawe muri Niger, muri Ghana ejo Muri bundi, 23. Mu bakinnyi 23, wambwira ko ari hasi? Abaye umuswa ageze mu Rwanda gute? Ese Victor Mbawoma yavuye muri Nigeria mu cyiciro cya kabiri, urumva si twabizi se? Ba Elijah ntibari bazwi, bagera mu Rwanda batsinda 15. Ufite umuntu nka Godwin Odibo, nubwo ikipe ye yamanutse. Ufite Chebede Odibo Johnson utwaye igikombe, ageze mu Rwanda akaba umuswa gute? Ni ukuvuga ngo umutoza nta Thierry Froger, nta Darko Novic. Ubuyobozi burebe ahubwo bukurikirane hakiri kare uriya Darko Novic out.